Ngo Uwiteka, ngo erega ni wowe mucunguzi wacu. Nkuzana ijambo rivuga ngo Uwiteka ni we mucunguzi wawe muri uyu mwanya. Ibyo uri gukora byose, Uwiteka ni we mucunguzi wawe. Ntabwo so wanyu araba umucunguzi wawe ngo byemere, ntabwo inshuti iraba umucunguzi wawe ngo byemere, ntabwo abantu baba umucunguzi ngo byemere, nta nubwo mama wawe yaba umucunguzi ngo byemere, ntabwo papa wawe yagucungura kano kanya ngo byemere, ariko Uwiteka agucunguye biremera. Imana ishimwe. Turabashuhuje abadukurikiye mwese, abakurikiye Mukakarangwa TV, tubashuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Amahoro y'Imana nabane natwe. Abadukurikiye, yaba abo mu Rwanda, yaba abo hanze, turabashujije kandi turabakunda. Tugeze mu kanya keza ko kumva ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. Reka mbere yo kumva ijambo ry'Imana dutangize isengesho. Imana ishimwe. Mana mutware, turagushimiye. Haleluya! Uri umukozi w'umuhanga, izina ryawe nirihimbazwe. Uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Iyo usezeranye urasohoza, ntubeshya. Izina ryawe rirakomeye, nawe urakomeye. Uri mugari cyane, haleluya! Uri mugari, ubereye mwiza abagutegereza bose ndetse n'ubugingo bw'abagushaka. Izina ryawe nirihimbazwe. Iyi saha turakunezererewe kuko uduhaye uyu mwanya mwiza. Twongeye kukwereka akanya tugiye kwinjiramo ko kuganira ijambo ryawe. Ruri umugisha umuntu wese udukurikiye. Korera ibitangaza muri iri jambo, rihembure buri wese. Mana, rihire buri wese kandi ube mu ruhande rwacu. Tugushimiye, amina. Tugushimiye kuri mu byacu kandi tugushimiye kuri Imana nziza. Ikindi, tugushimiye ko udukunda. Urakoze, urakarama, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen. Namenye ko uri Imana yacu bwite, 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 namenye ko uri Imana imenya abayo, namenye ko uri Imana yacu bwite, namenye ko uri Imana itajya ibeshya, namenye ko uri Imana yacu bwite, namenye ko uri Imana itajya ibeshya, namenye ko uri Imana yacu bwite, namenye ko uri Imana yacu bwite, namenye ko uri Imana yacu bwite. Haleluya, haleluya! Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, ariko intego y'icyigisho mfite iravuga ngo, haleluya, iravuga ngo, haleluya, Yesu adukunda kuruta inshuti zo mu isi. Yesu adukunda kuruta inshuti zo mu isi. Imana ishimwe. Turasoma muri Yesaya ibice 63, umurongo wa 16. Haranditse ngo: "Erega ni wowe Data wa twese, nubwo Aburahamu atatuzi, Israheli ntatwemere, wowe ubwawe Uwiteka ni wowe Data wa twese, uri umucunguzi wacu uhereye kera kose, niryo zina ryawe, amen." Dusomye amagambo akomeye, amagambo ari muri Yesaya ibice 63, umurongo wa 16. Haravuga ngo: "Rega ni wowe Data wa twese mwiza." Haleluya! Hakavuga ngo nubwo Israheli atatumenya, haleluya, Aburahamu ntatumenye, haleluya, ariko wowe Data uratuzi, ariko wowe Data uratumenya, haleluya, ariko wowe Data. Uratuzi, Imana ishimwe. Ijambo nakuzaniye riravuga ngo Yesu adukunda kuruta abandi bose. Inshuti zo mu isi zijya zikundana nawe, igihe kikagera zikagenda. Mu rupfu ugiye gupfa ugenda wenyine, baraguherekeza bakagusiga wenyine bakagaruka. Nta muntu n'umwe usigara arinze igituro, nta n'usigara agutegereje wenda ngo ahave nyuma y'iminota 5, nta n'usigara agutegereje wenda ngo yumve ko wazuka. Iyo amaze kugushyingura asubira mu rugo agataha. Ariko ngo Yesu iwe aba ari kumwe natwe ibihe byose, haba turwaye turi kumwe, haba mu bukene muri kumwe, haba upfuye muri kumwe, haba uri mu rugendo muri kumwe. Kandi ngo Yesu aba hahandi hakomeye. Ngo Uwiteka ngo rega ni wowe mucunguzi wacu. Nkuzana ijambo rivuga ngo Uwiteka ni we mucunguzi wawe muri uyu mwanya. Ibyo uri gukora byose Uwiteka niwe mucunguzi wawe. Ntabwo so wanyu araba umucunguzi wawe ngo byemere, ntabwo inshuti iraba umucunguzi wawe ngo byemere, ntabwo abantu baba umucunguzi ngo byemere, nta nubwo mama wawe yaba umucunguzi ngo byemere, ntabwo papa wawe yagucungura kano kanya ngo byemere. Ariko Uwiteka agucunguye biremera. Imana ishimwe. Nuko haleluya, mfashijwe n'uyu murongo ko dufite gikurikirana. Imana ishimwe. Gikurikirana ya nyuma yabonekeye ku musaraba igorogota. Imana ishimwe. Ubwo Yesu yari amaze kumena amaraso ye ku musaraba, ubwo Yesu yari amaze kumutera icumu mu rubavu, ngo yari ari kuducungura, yari ari gushaka umugeni. Hanyuma amaraso ya Yesu abagikurikirana. Haleluya. Kuko ngo yirereje amahanga yose, kandi aravuga ngo ushaka naze. Haleluya. Ndagushima Yesu kuko wagize gikurikirana amaraso yawe ukadukurikirana. Nta muntu watanga amaraso ye, ariko Yesu yarayatanze kugira ngo aducungure. Rero kano kanya umenye ko inshuti zo mu isi uzihagarariye ari Yesu, zikaza zikurikiye. Inshuti ushobora kurwara ikagenda, ariko Yesu ntagenda. Inshuti ushobora kuburara ikagenda, ariko Yesu ntagenda. Inshuti mwakundana ufite, iwaba udafite ikagenda, ariko Yesu ntagenda. Yesu ntahinduka, uko yari ari kera cyane n'uyu munsi ni kwakiri. Yavuganye nawe arasohoza, ni Imana isezeranye igasohoza. Imana ishimwe. Ngwerega ni wowe data wa twese mwiza. Nubwo Isirayeli atatumenya, Aburahamu ntatumenye, ariko wowe uratumenya. Imana ishimwe. Impamvu atumenya ni iyihe? Impamvu atumenya ni uko ari we data wa twese mwiza. Imana ihabwa icyubahiro. Data wa twese aguhumurize muri uyu mugoroba. Niba urwaye, data wa twese naguhumurize. Niba wari wihebye, wumve ko hari uwo muri kumwe uruta inshuti zo mu isi. Wumve ko hari uwo muri kumwe ukubereye data wa twese mwiza. Imana ihabwa icyubahiro. Ufashwe n'iri jambo, nanjye riramfashije. Nawe ufite ikibazo cyereke data wa twese, nawe biyobeye byereke data wa twese, nawe ubuze igisubizo bibwire Yesu, niwe ubishoboye. Imana ishimwe. Reka dusengere abadukurikiye. Urwaye umugongo tumusengera, Imana imukize mu izina rya Yesu. Tugiye gusengera umuntu ufite ibibazo yabuze uwo abitura kugira ngo abiture se wa twese. Haleluya. Tugiye gusengera umuntu wabuze uko abigenza kugira ngo amenye ko ari ufite uko bigenda, ari we gisubizo cyitwa data wa twese, imucunguzi wacu. Imana ishimwe. Data wa twese mwiza, turagushimiye. Haleluya. Waradukunze kuva kera. Handonezo terebo. Data mwiza, waradukunze kuva kera. Umaze kudukunda uradukurikirana, ukoresha inama mu ijuru, kandi iyo nama yari iyo gucungura umuntu. Bigera ugutanze umwana wawe Yesu, umwana wawe atanga amaraso ye avamo gikurikirana, none kugeza uyu munsi niwe mucunguzi wacu. Turagushimiye. Umugisha umuntu wese watwumvise, urwaye umugongo umukize, urwaye umutwe umukize, ufite indwara zananiranye numukize, abarwaye igifu badukurikiranye nubakize, buri wese mu mwanya we numukize, kuko wemeye kutubera umucunguzi, kandi ntago wadukorera ikuduha umwana wawe uranirwe gukiza n'indwara. Turaguhamagaye Mana, uyu mwanya yereka ubwoko bwawe, abantu babona ari bonyine, ongera ubahumurize ubabwire ko ari wowe data wa twese bafite. Abantu babona ko byabayobeye, ongera ubahumurize ubereke yuko wowe bitajya biyoberana ahubwo byemera. Abantu babona ko bananiwe, ongera ubereke yuko utajya unanirwa. Haleluya. Abantu babona yuko uri kure yabo, babwire ko uri hafi yabo. Redone zotayinimando data. Abantu babona bihebye, ongera ubereke yuko uri byose ku buzima bwabo, kuko ari wowe mucunguzi wabo. Urakoze, urakarama. Twasabaga gutyo, umugisha umuntu wese, tweretse abacu bagirire neza, dore ruririnde kandi igihugu cyacu kirinde. Abahanzi ubaha umugisha, barinde mu bihugu barimo, nabo bakomeze kukumenya. Haleluya. Imirimo ikomeze kwamamara kandi ukomeze gushyirwa hejuru. Tugusabye twizeye byose ko ubikoze mu izina rya Yesu Kirisito wabambwe rimwe gusa. Amen.